mu bumenyi butari bwinshi afanye gutera imbere muri agensi udafite kuri showbiz akwiriye abantu bazi showbiz bakora muri rib. David Bayingana nk'umuri legend ufite anga mu Rwanda ngo muri showbiz Jado Castal bakaba bafite office muri rib ya Kimihurura. Ntawe udashima ko muri Ndahabirine yafashije Niyo Bosco akamukura muri Kagahegeni akamugira uwawe uyu munsi nubwo atameze neza. Peter bizi neza ko Emile na Mufera uko nayo mpamvu Irene akunda amafaranga kurusha Philippe. Era babesha ngo my brother kurenza kuri ibintu babona kuri za Instagram zirabira bashuka shaho. Ngo my brother. My brother. My mwanzi. Reka tujye ku butindi bwa Emile. N'ubutindi yakoreye The Ben na Bruce Melody. Bruce Melody uzi ko Emile nari inshuti ye. Breaking news mutari muzi mwese. Ni munanuka nzazana chat za The Ben. Mwari muzi ko ishanga ari Franka. Ngo iki? My The Ben ni ikirar rwa The Ben uzi show busy. Mwari rwa The Ben rurarenze we. Mugisha Benjamin ni igitangaza kitabaho. Iri afite ya postinze bwa mbere n'uwitwa Aga Promoter. Oyeze. Kandi Aga Promoter ndo mukurikirana imbuga nkoranyambaga zande za The Ben ni no posting you just kuri The Ben. Ibaze Freddy. Warovuye na The Ben byose. Yafatira video y'ishanga muri exclusive interview. The Ben akabisobanura ikigendo kikajyaho mu gitondo. Abikoza Emirene wanga The Ben mu buryo buri personnel. Yago. Yashinja amarozi nde mbere na mbere Bruce Melody. Bwa kabiri yashinja nde Other Pass. Initurufu ya Yago. Kandi muri iyi minsi rikiri kameze nk'ari muri management yago sinzi utabibona. Yego niko biri. Ameze nk'ari muri management yago. Vuze ngo Yago kenshi avuga ibyo rikiri yamubwiye. Kuvuga ngo amakuru mfite ntizeye. Nuko kujya amapfungo kwa rikiriki byigeze kumukoronga akarwara arembye bya hatari. Bivuze ngo rikiriki yarakijwe cyane. Ariko bivuga ko mbere nawe yajyaga mu bapfumu ariko ngo ubwo yakijijwe rero biranga babwe yagonga arabivuga kugenda yagisha abantu kujya mu bapfumu kibaza udapasiyo yaragiye mu bapfumu cyangwa mu bapfumu ladies empire ibitaragiye bivuze ngo yagora mu beshiye ntago Bruce Melody kujya mu bapfumu ngo bameze ukomeza ubu ngubu sumpanze mwiza muri East Africa kandi rubunzi zaragera muri East Africa umunsi bagera bapfuka bimariye iki wende bavuze ngo Diamond n'umweriminati urabyumva rwose ku mafaranga 500 gusa wabona sana energy drink cyangwa se sana jinja ibi si byo kunywa gusa ahubwo ni ingabo zidusubiza imbaraga mu buzima soma kuri sana jinja ndetse na sana energy drink kuko bigura amafaranga make cyane kandi urabisanga hose mu gihugu Greenware Rwanda kandi irabashishikariza kugura kenshi sana jinja ndetse na sana energy drink kuko kubiguze birakwinjiza muri tombora iguha amahirwe yo gutsindira ibihembo byinshi bigiye bitandukanye aho igihembo nyamukuru ari moto. Wifuza kurangura sana energy drink ndetse na sana jinja hamagara nimero ubona kuri ekara yawe. Ndabasuhuje Diyemwe mbaye nikaze nimutubana umusku hundi nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu ni 3D TV Rwanda yo nitwa Romeo Janvier ndi kumwe na P Onika Suez Nixi Hambaga katero katavuga ari intro sashimo financial project PZ sombrero Jobo Yodano aka Mr Handsome Boy aka Service Jean rikeri ya mbere mu Rwanda yinyerwa mu karere ka Musanze mu centre ya Byangabo ikorwa n'uruganda rwitwa Nopa Limited wishaka kwamagana nimero 07 8 7 2 3 3 7 0 bikaba byiza ifashe ayivanga na sana energy drink ushize na beretse ukuntu ishobora kubyara champagne mu bukwe sexa zawe zigakora champagne ubukwe akakuntu gafite ibara ryiza karasa neza yako karivuga na service y'umweru karasa neza kuri kunsaba buretse nagiye nsuke aya kararyo habisaba kugira ngo umuntu amwe kenshi kuri nyuma ya kamera amwe gake amwe gake akira wa mfrank nagira ngo ndebe umufuniko eh Tom ariko nta ubwenge ngira we uyu ni umugarembo ya tumbura ha we mu sha nawe akimana yangambanira wowe warandagije eh umeze fresh uri amahoro ndakomeye ibyango babavuga ni ibiki ibya ibyangabo mu byangabo mu byangabo mu biki byangabo ni bidodo byangabo
Intoryi za ngabo. Urumunambwe ngo ni mu biti ngo ni mu biti byanga. Are we? Wabango uri ngo ngabo. Ariko se nasokora tarambeshye. Ngo ngabo. Ngubundi ngo bavango bayagongo bande bose. Eh. Yarazaga umurungu. Azira ngo iki cyangabo. Akangana gagurica. Ariko ngo urundo kabakameze ukunguku. Harama hingiza amayembe byinzi iki. Oya no kuvuga ngo abantu bazi ibintu byanjye n'inuza n'imodoka imodoka morotoseri y'imodoka ukuntu ibimeze n'amapine ku ruhande okay wango we morotoseri ni ntoyi ariko amapine buryo gakana n'umutwe wanjye ine ryari ipine ana akubwiye ati nubwo ntagezayo ariko iri pine ryo nigejejeyo Aza ko duvugaho asoretse ngahimbi oya ni uyu nkuru ntagari urabeshye awe ariko byo ngo byari ibidudu byangabo ni mu biti ibirindiro se ibiti mu ishyamba ryangabo habagamo ibiti binini noneho ndakora umuntu ugira ibiti byiza binini cyane ishyamba ryari hagari ibiti byiza cyane noneho bakavuga nti babagiye gushaka ibiti byo kubakisha ati se ibiti byiza biva hehe ati mu byangabo niho hantu ibyangabo bivuga mu byangabo Iyo ni ishyamba ibiti byangabo. Ibiti ba mwishyamba bavuga iryangabo ntago bava mu byangabo. Ni ibyangabo ibiti oya ni. Oya ibiti bavuga ngo muryangabo. Iyo ni ishyamba mu biti noneho. Yes ibiti si ba mwishyamba se nyine. Nyine ibiti ishyamba ni ibiti byinshi. Ariwe ihuriro ry'ibiti ni byo. Ewe ntabashuke. Ni ibidodo byangabo. Aya. Na byanze. Ako badusobanura bamugani ibiki? Mu byangabo. Eh. Ni ibiki byangabo. Mu birindiro. Ni mu birindiro byangabo. Eh. Umvarije. Ari mu bishimbo byangabo nkuri ya koko nibwo bwenge yajya gukoresha koko nibwo bwenge bishimbo byangabo rata mutwisobanurire ibyo byangabo ngo ni ibiki pionika umeze fresh meze neza gake nari ntange nta kabaraga ariko ndumva noneho nyisoma kuri se meze neza gake gake kubera ikipi ufite agahinda tewe nande none Monaco koko insinde Monaco rega ni ikipi ikomeye Kandi gahinda mfite ahandi hose meze neza kuko ni joro wenyegeje ntago narayengeye nyine eh narayengeye na bibiliya ntagatifu ah cyakoze amahirira n'intwari ikomeye cyane cyane naraye ndi ku musego rwose mvuga ko ntarayengeye nyine nange nigeze kujya ngira ibihe bitari byiza ku buryo naranaga bibiliya ariko ndakurasa inzozi nziza eh kandi umve ngo sibyo nashatswe kubwira mu gitondo cyaje ngusanga wicaye hariye ejo ni mugoroba ejo zarakunda guhamaga ndakubwira ngo hari kuvuga n'umuntu gutya gutya yego eh bariko wenda umuntu aruta ibyo yiriwemo nijoro ngo nje mu gitondo hano sanga ufite ifaranga byinshi vuga n'uyu nguyu siwe nijoro tukavugana kuri system y'urukuntura bivuze bivuze ngo muri amfitire yawe mm-hmm. Ami faranga byinshi bigiye kuza akire mu izina rya Yesu takasilamine pastamoro kwa iteme banyitana arabakiranye ramine ya mahe tsinze igitego kimwe babatsinda bibiri kuri kimwe oka football kararyo cyari yishe umuntu ne sase mara kubyara ngiye gute bibiri kimwe ako twaba badaheruje urumva ni iyo myaka twagize ya Eric Garcia bamuhaye ruje tugitangira Ikindi ni ubwa mbere mbonye ikipe turusha possession de la balle. Ni ubwa mbere mbibonye. Kama ntabwo gashobora kuba ari keza muri uyu mwaka. Muna kimeze neza. Bakitega mu Bufaransa. Arsenal se byagenze bite? Arsenal na Atalanta. Banganyije 0-0 ndakeka ni 0-0. Arsenal yanganyije 0-0. Banganyije. Atalanta irakomeye. Mega Arsenal we. Bayita Arsenal. Arsenal. Ariko Odegaard yaravunitse. Odegaard yaravunitse ubundi. Moteri yari umudoka ashitse moteri. Eh, kapitene ari mu mvune urumva. Urumva ngo bagenda bateye ndo. Cyari ikibazo. Nahamanuka gusa. Eh. Atera nti bateye. Bangora manuka aba Declan Rice semeze nk'wasubiye inyuma muri uyu mwaka. Arsenal nabo birayigoye cyane nuko amakipe yose kubara kunanirwa. Nabonye ubundi ari kwisobanura Mbappe yabivuzeho, Vina yivugaho, Kevin De Bruyne yivugaho, Joe Stones ko I Champions League bapanze imikino myinshi. Yego, cyane myinshi. None reba ntuza muri Premier League imikino bagira, FA Cup, Carabao Cup. Urebe ibikino abakinyi bazavunika benshi cyane. Uzuko no nuza zuri bayimisi itatu. No kwa kane yabaye.
yaguye amaze gutangaza ko ubu ari tayari kwicara ku meza imwe n'ibiganiro hagati ye na Sabe ndetse na Bruce Melody n'abandi bajye batandukanye ashinja ubuhemu mu myidagaduro bakongera bakiyunga bakubaka showbiz iziramatiko mu rwango agaba so gushimirwa ni showbiz ngwiki ni showbiz ni mind game shaka ni mind game mwana kuza kudukina kugera tubabone tubone ibyo bavuga Jaragaro kubonyera bavuga ibindi yagose ni gacha vuga ngo ndahagaritse Ije kongera gakubita ariko agaba kubera kare umubyeyi wenda cyora kubyumvamo gacha ariko nka nafita nka mind game sho kuba ati yagore ka tubigenze gutya kugira basebe bakeceke twongere tujye gute dutwike ako simbona yago yaje mu mujyo kwiyunga ndabona yagakomeza kurekura imiriro kuruta kuba yahamagara Sabe ngo biyunge cyase gamagara Bruce Melody ngo biyunge ndagurugero urebe ikiganiro amajije akoze kuri X1 TV avuga abantu bamwe mu kice bose ba Bruce Melody faza uko byagenze click aba tipe bari za Canada ba Safi Madiba bande bose so vuga amajije afite ikibazo na showbiz yose yose ndibaza niba amajije atashobora kwiyunga na Bruce Melody Bruce Melody ndake kumuzi eh ndamuzi ntuza yago ninde kwiyunga na Melody ikoreba akimara ibintu byo byarakomeye byabayago buriya iyo umuntu yamaze kugaragaza ko ngo ugura igikundura mu bapfumu pifra rimbye ngiki majya mu bapfumu buda nawe gwivutu icyukikishe ni teta basaza buwande kunariki akanya umwana abapfumu ntagari yagubivuta kakaye nagarakano gashya ni ibintu bibisanzwe urumva niba pifra rimbye 2012 ndaba pfumwa bagobe na 12 urumva niba umunyamakuru witwa urawo witabye imana yitwa ngwiki twese twakundaga mu mikino shaka clever niyo muntu mbere utangaje ko umupfumu wa Kiyovu Sport ngaba mu birunga rorenza zabe myavuga ngo umupfumu wa Kiyovu ngaba mu kirunga cyaga bari gahinga urinde ngo kanwa pfumu byaravuzwe n'abari legend kera mu myaka 12 ishize vuze ngo abapfumu muri showbiz babaho abapfumu muri sport babaho uko na Cristiano Ronaldo mabyibuka ukise cyabaye muri Brazil yari yarozwe n'umupfumo muri Ghana Cristiano byabaye ngo gakamwishira amafaranga kugira mu rugozi oh yes kiri kisi cyose habe na assist habe n'igitego umupfumo ari gakinje wa kuroza mu Guyane ya fresh private gate yego nako private jet apana gate yego aja muri Ghana Accra yishura umupfumo ari gara mu rugozi ibitego byararumbye yawe abapfumu babaho barakora muzo z'akinyi ba sport njenga n'abakinyi benshi sazinga y'umusanze da ngo babasiga amazira ntoki cyangwa igicumbi ntibabafashe ariko yisiga amazira ntoki ubwo se aba bapfuma bahanze muri ikiganiro mwese uwitwa Rayira woza ari manager wa Dore Imbogo yakoranye na Paso ku mpanuro murebe abantu bahuriraga amapfuma ba Slay Queen n'abahanze ikintu kiri ku mpanuro bagikoze mu myaka 2 ishize mu kire ku mpanuro muracyasanga murebe urutonde rw'abahanzi n'aba Slay Queen bajya mu bapfumu ku mupfumu wa Kimironko Rayira se ajya nawe yahuri no mapfumu. Yagiye mu mapfumu nawe yabyivugiye. Agiye gupfumura. Yagiye gupfumaguza. Aho ngo bageraga imiti bajyaga nko mu kabare bro. Agakora aho ngo ho ku muntu ku mugabo yabanye kiba gifite amafaranga. Kigata kibura ubwenge kikatika mu mina amafaranga. Money Lane. Kiganuro kiraye yagikoranye na Paso ku manoro. Rayira hanyuma aza gukizwa bivamo ariko arabandi basere kwini ngo bakibirimo ndetse n'abahanzi babirimo. Amajude Black agatse kuri click. Dekirika mfite amakuru umwana wa mama ndayagufitiye. Musogongezeho gato. Hari umuntu sanko. Ariko kibazo ntago twatanye biri muri operation nange. Ibiri muri operation? Ah, turabyinjira muri operation. Urumva bapfumu ni ibintu byahozeho. Urumva? Ni ku isi yose. Ku isi yose bapfumu barakoreshwa, uburozi barakoreshwa. Ntaza babeshye bana. Imbaraga z'umwijima zirakora. Tekereza impamvu Satani mu ndimi zose ridahinduka. Kwagiye Satani no muki gereza ni Satan yego mu kigisi ni Satan S A E T A N Satan
Chini gishiru. Roma. Mchichereje. Mchichereje ni Satan. Mudi Fransa Sata. Mo jiswali Satani. Mchiruguanda Satani. Ari kiman. Mchiruguanda ni man. Mudi jiswali Mungu. Mchichereje God. Mudi Fransa Dieu. Avana tija. Mchirundi. Oh. Oh ya. Mungu ni nusa. Mukamani mu. Mukamani mu anje mu kigande kigande kirundi ni ururemase oya ushobora byose se oya ni iki mu kirundi imana itwungukira mutama mungu yiko mukubango tekereza bangu satani ndahinduka imana igahinduka utekereza impamvu muri biratubwira ngo satani araziritse Fuguza zifitwe na Yesu na Jesus Christ. Ibaza zikuye. Ibintu yakora. So ndukuvuga ngo imbaraga z'umwijima zirakomeye cyane. Kandi urabizi ko ubutunzi bw'isi bwose Imana yabahaye Satani. Muri bibiliya basoma bibiliya barabizi. So ni ubutunzi bwose bw'Imana bw'isi Imana yabahaye Satani. Uzenga amafaranga yose avuye kwa kuzimu. Ugikundo kiva cyose kwandi kwa Satani. Niba mugishaka wese yego. Nane se n'icyambonye afite n'icyo kwa Satani. Iki? Icyo mbonye afite. Eh. Ni cyo kwa Satani. Cyambo ya fite. Eh, ni cyo kwa Satani. Kandi rasizaza kwicira. Zari bimbi. Oya, ndirimbo nago ayirimbyo. Arara ku marembo y'ijuru. Oya, igikundi cyose ni cyo kwa Satani. Ha imbaraga z'umujima zirakora nkuko nizo umucyo zikora kandi cyane. Satani afite ububasha. Nimbaraga. Yego, nimbaraga cyane yana twaccessingaho cyane yana mu France mu buryo bushoboka bwose. Ariko Yesu ari hejuru y'Imana iri hejuru kandi yaduhawe yaratugabijwe Imana yatugabije Satani tugiye ikintu kidanga Imana yaraturaburije uretse gato hari kintu abantu bazi abantu bize theology uretse gato murabizi ko izi bibiliya twa Kristo tubona atari bibiliya ngo iki ubeshye rike imona ngo bible ngo bibiliya ntagatifu birayera izi ntaga ari bibiliya ni iki izi bibiliya bashiramo ibyo abo bashaka Bibiliya ya mbere yitwa Bible de Jerusalem. Uzabaze rutesemo kandi kiganza maze ngo Bible de Jerusalem urayizi azakubwira kayizi kandi yanayisomye. Uzaze umupadiri usaza bikubwira. Ubu muri Bible de Jerusalem niho hagaragara ko intangiriro yatuvuga ngo Adamu na Eva itabayeho. Vuga ngo amakuru y'amateka yabayeho azwi neza. Ni ukuva kuri Abraham. Yego. Kuzamura. Vuga ngo intangiriro zo kumanura nibitekereza abantu bakoze kugira ngo cyo bita kudrivinga isi n'ubwo bagaragaza se umuntu yavuye mu buryo bwa teolojiya muri teolojike ikindi yobu uzaza umuntu wese uzi bibiliya mana pana abantu bazaba pacapacha abapasiteri binza dukutabanya n'abantu bavuye ndusha na bibiliya ntago yobu yabayeho ngo iki cyane igitekerezo ni ngangunda yego cyane igitekerezo cyabyo abantu no genesis petit seminaire ni musenyera binyibwiriye urumva Je na Qur'an ndayizo bizu muri filosofi na Qur'an barayiga buri umupadiri Qur'an yose abayizi na nebira ngo umuntu ari umunyinzi w'umuhuvu umupadiri wese abayizi ndango Bible de Jerusalem i Vatican kandi girwo access no buri umuyobozi w'itorero niba mubona papa ajya mu baIslam kono yakore misa mu musigiti ukabona abaIslam basenge mu kiriziya cy'i Jerusalem yego nuko nyine abayobozi bakuru bo bazukuri abapadiri bazukura pasteli bakome pano banga baba fake bazukuri kwabo Achibita Bible de Jerusalem. Yesu yarafite kamere muntu akamere mana. Yego. Yesu arwaye ati we kabingurube. Yego. Yarafite kamere muntu, kamere muntu murahubuka. Ee cyane. Ugatuye abana b'inzoka. Ugatinduka inzoka. Yesu ari n'ibyinshi yakoze, ahindura abantu imisoza y'ibiki. Nonese buri ntumwe yose ya Yesu yanditse ivanjiri. Ubwire ivanjiri ya Yuda niba wayibona. Oya. Buri ntumwe yanditse ivanjiri. Buri ntumwe yose ifite igitabo. Na mama madere n'abanditse ibitabo. Hari ibyo ubona se? Oya. Ariko muri Bible de Jerusalem bibamo. Shanze ko bifite ubwo rutwaturu ari runini atari runini byo busa. Ese kuki muri Afrika nta mana yandi umugira? Tugira Imana y'u Rwanda. Nta mana muri Afrika tugira. Uvuge ngo giranya bingi wahita untuka. Nge Jambiye se nge mfite ubwenge butatu mu ngutuka. Mu gihe muri Aziya bifite Buddha
mana yabo bemera abazungu cyita Middle East bafite imana nyine tubona yidusenga nyagasani America Latin no bafite nyagasani yabo basenga muri South Asia basenga inka ugasenga ibuye Romeo n'abanyakenya wa mu mafaranga ubu wa imana yanjye vuganya ngiye muri Afrika dufite iki ibyo byose rero bikubiye mu gitabo cyitwa Bible de Jerusalem nino habi bisobanura byari ya makarita ndakije kubona kuri ntuza kuri TikTok bavuga ngo ari kare makarita ngabinyuma ya bibiliya kwa dusobanurira ngo ngo siyo nzira ijya mu ijuru muri Bible de Jerusalem bisobanura bya byose bibamo cyaje mu bitari byawe Ejiru fa mu bujaruko. Urankanze. Eh. Bya sirya bari byiza cyane. Impundura yabaye kuburyo iviramo nabandi gukomereka. Ya ijemo ubwiyunge. Kubakoresha imbuga nkoranyambaga kandi banini. Kuri ngewe sibyo. Kubera iki? Ndumva ngo niba abantu bizaho navuga ko atari byo. Showbiz y'abantu bumvikana si showbiz. Je gusobanurira uyu munsi dufite icyo bita operation kabutindi turi muri introduction ni operation bugaruke kuri Emirene 80% Bruce Melody 5% The Ben 5% Lee Click Oda Pass 10 risigaye kabutindi mwe muyitegereje ndeka babwire ibindi byo gusobanura Romeo showbiz iri mu buryo butatu icyo bita reality nakubwo ndibune reality dissing beefing and prank reality ni iki rero kura kamarade yashukanye n'umugore we baraza akatubwira ati umugore wanjye arantaye byagenze kunguko nuko na vye Uganda bigenda kunguko uko nuko uri kuzuye yego rusimbe dosa ndirimba yitwa sowe aje tukubwira ko sowe yasotse kine biki iyo ni reality kuri nyine muri showbiz yego dissing ni iki dissing nuko nyana rudushaka kuza nkakubwira ni Romeo kugira ngo dutwike urabona pioneka nasubiye inyuma reka ntange ingero z'abantu babastar banabe binazwi uwitwa Jay-Z ni inshuti cyane mu buryo bwinshi ya Kendrick Lamar nta muntu arabonaga ko Kendrick Lamar yazimye yaramwegera atumira Drake barabora bita Mississippi bwa tiko ubona mugenzi wa yazimye ako mwapanga beef ariko mu buryo bwa dissing uko babivuganyeho papa ukuntu bazayikora Kendrick akabwira Drake kafata abahungu ku ngufu ari umutinganyi kiri biki bikarangira iyo murangije dissing rero mujya ku mwavoka wayo na notaire twapanze ibingibi ribone ndamwe cyangwa se seya muzasobanura ko twabipanze tubizi vuba ngo mwumfite muri mategeko kubizi notera kabisinya kugora kontra yego akuruhande rwa yumwe abantu ngo arimo mubizi timu yanyu abo mugiye gusavinga hano mubizi yego iyo ni dissing beef rero beef ndatanga ingere byiri ni ibintu njewe mirere andakaza nkaza nkarasa kuri kose kwa mirere hanze birayaga yakoze yego rabye ni beef ukabera nka beef ukaza ukarasukuri kose kwa bulldog hanze mwahuri nyamirambo bulldog kiruka ariko mukamukubita bira bya jaruru na 50 cent barasana abafana babo kubita basasu kuri dushora kujya muri karitsiye ya yanga wambaye umwenda wa simba sasa kujya muri karitsiye ya simba umwenda wa yanga that's beef nta muntu umwizi dufitanye umujinya w'undi wa danje Romondo we nagutsikunira igipfunzi kukindi. Urukumva? Yego. Prank. Prank ayikorwa nayo mu Rwanda. Nige naje kavuga ndi ubukwe burapfuye. Video yarangira bavuga ko ibyo twakoraga byose byari prank. Nuko to wanyu n'ibyo babarebye. Isegonda rya bavuga ndi byari prank. Muri description. Yego. Gasubana ibyo twakoze byose kari prank igamije gukora ibingibi ahangaho nta kintu urwego rw'umutekano rwakubaza iyo niyo showbiz gatanu
ntago urwego rw'umutekano rukwiye kuza muri showbiz bigenda gute rero kugira ubone iyo byose biba muri Amerika ikaba Niger kwa Division na Wizkid barangana ariko akonye bagahura ukabona Samia Suluhu ahuje uwitwa Harmonize na Diamond Platnumz bigenda gute rero ntago urwego rw'umutekano mu Rwanda cyangwa asanga hose ku isi rubereyeho gufunga abantu bakora muri showbiz rugira abahuza ubu ngo mu Rwanda lib ntago kwire kuvuga ngo yago ibingibi ni bikini gutya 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 uri kwako murangira cyero ubwo yisobanura avuga ngo bigeze gutumiza abade benda ba Bruce Melody ngo bavuga ko njye gukora rugutse yego yego rero mu bumenyi butari bwinshi afinda gutera bimuranye cyero udafite kuri showbiz akwiriye abantu bazi showbiz bakora muri lib David wayingana nko muri legend ufite anga mu Rwanda ngo muri showbiz Jado Castal bakaba bafite office muri bara kimihurura murangira cyeri yabona byacitse agahamagara bayingana na Jado Castal akaba bamubwira ibi ni ibiki kuri cyanga abo ba Jado Castal bayingana nibabwira kubwira niba bagomba kubwira afande murangira cyeri niba koko ari ukuri cyangwa atari ukuri hanyuma akabona ubwo ribi byinjiramo ntabwo ribi yabyinjiramo kuko riba bakicwa ari abafande nyine yego umuntu wagiye kwikosa ageze gute ntabwo byashobize ngo ni ibiki akeneye rero umuntu wo muri showbiz ubizi nacyo cyica Ferwafa na UR Ferwafa akaza umuntu uvuye mu musirikare cyangwa uvuye muri dedikasiyo aje kora umupira wamaze utigasogizwe n'abakinnyi babiri mbwira ntabyazi football bakwitwe ntabyazi mbwira stade ziri mu Rwanda ntabyazi azabibwira nuko ageze ku ntebe UR pioni kanye 25 muri shimi mu Rwanda pone kama kubise biology Romeo wabaye wa mbere muri biology bamukubise physique bose kagize zero mu mibare wa education ushaka kwiga imibare eh kanayigisha ibyo biri muri UR muri education yacu tubona ibyo ni frugofa so akina abantu wabaye muri bya bintu babizi kugira bikore showbiz yacu rero ntago ribe yakwiye kuyinjiramo ahubwo ribe ikeneye David bayingana ugero natanze igakina Jado Castal kugira baze ribe babaza biri kuba se nibyo ndagurugero nabona nkayago yaravuze ngo abagogwe nago sobanyarwanda sindi kumugerera aho ndabara akango yago igize macha kubi ashaka ko atari amacha kubiri muri kamere muntu tujye mucyo bita guhubuka no kuvugira kijaho ngo ko twisanga tugira imiti imwe uzi impamvu umuntu soje AD bavuga ngo afite humanity yabaye umuntu ni humanity no kuvugiza ubumuntu uzi impamvu umuntu soje azero bavanga gize lisanse none abayagize ubumenyi muri bwa bumuntu uzimpamvu umuntu ugize masters bavanga afite maîtrise ntabwo ushobora kubona umuntu ufite masters ari kunywera inzoga ngaha mu ruhame abafite ubumenyi mu bumuntu abazi neza kunywera inzoga mu bantu hari uko yafatwa ntabwo umuntu uzagera doktora uzamubona inzoga uhenzoga mu ruhame afata icyumba cyangwa barajya kwimwira no bagakura inama bari mu cyumba n'abandi bantu umuntu ufite professeur hari ugashobora kuza muri hotel ayimweriwe mu rugo muri hotel aza kanywa amazi mukaganira akajya kunywa inzoga mu rugo sibyo wa wundi wigishaga na rugo oya uri yawe zabaye nyinshi akiri muri imanite kuzivomera gorana twigira n'ati gatana godasos yego yago ashobora kuri kosa akavuga kuriya hanyuma kaza kumenya ko yakoze ikosa nta macha kubira ari murimo ahubwo ndari nk'umugogo bamubabaje onego yatagera kuvuga ako gukora umugogo bamubabaje agata pu ahubwo gwe umugogo akabona ko yakoze ikosa ubwaza na wa mugogo bakagera gute bagasagara ko agasanga basi ibyo byose rero iri bishobora gutiza gato ifunga yago ngo yakoze amacha kubiri ariko mu byukuri yagaganirijwe ari umujinya uyu muteye ntamacha kubiri cyangwa se cyari afite that's show busy n'ubwo ukeneye abantu bazi show busy mu nzego z'umutekano kugira ngo bajye basobanura ibintu byakozwe gute so ntabwo iyunge nkeneye muki muri show busy don't peace I don't want peace you want problem always always yeah man yeah bajye basobanura bada ibintu ariko ndabaza nk'abahereza nk'abahugura wowe njye uzampa ikiganiro cyitwa operation show busy cyangwa uyite nkubaganira ngo amateka ya showbiz yose yakubwiye n'ubuntu showbiz ikorwa tunaratuze mwa yego twigira muri operation kabutindi kuki bayise kabutindi ni operation igiye kwibanda kuki operation kabutindi igiye kwibanda ku mugabo witwa Emirene
kabutindi mu gisonono cy'ikinyarwanda ni impenda za kuziguha muri kabutindi z'ikinyarwanda izwi ku muntu nyine like uvuruganya kabutindi ni mu buryo buri positive na negative yego iyo muntu akoze tuvuga urugero Real Madrid ni kabutindi kabisa mu mikino sha Adolf Hitler ni kabutindi kabutindi ni kirenze n'iki kitarenze so rero ni ngombwa kirenze mu buryo bwiza cyangwa mu buryo bubi n'akindi mu kintu kirenze nyine kabutindi ikintu kirenze byo kirenze mu buryo positive cyangwa se negative rero witwa Emirene nuka kandare arenze mu akandare umuntu akandare mu buryo bwiza cyangwa bubi rero kabutindi Emirene kabutindi mu bintu byiza cyangwa positive na kabutu mu buryo buri negative ko nta muntu ugira côté positive gusa cyose ugira côté positive na côté negative reka gitangire mu gatsata Brenda aba yavukiye mu gatsata mu karere ka Gasabo na ntibeshye tanta Nyarugenge ugindi wa Kigali yize mu gatsata primaire secondaire yiga muri JEC batari JOC anuza JEC aho ni yari JOC aho ni JEC ni je gano kumuhima ni JOC yego Speliel hago duki kigo yayizeho neza ariko ntiyatangiriye kujya mu mwuga w'iki gutangaza amakuru gutangaza amakuru ajya muri Media Club kese no twahira benshi twabaye muri Media Club ajya mu marushanwa agaragara nk'umuntu ufite impano idasanzwe gitangaza amakuru emere na soye secondaire yagize amahirwe abona Bruce arihirwa na leta za Berdi yego itanguzanyo bita hek itanguzanyo ariko ubwo itanga amafaranga hek ikwemerera inguzanyo hanyuma Berdi ikagera gute ikayiguha agafata amafaranga yawe ajya kwiga UR ajya kwiga campus ya Huye nyine ihuye iza kwimurirwa muri Kistangaha i Kigali cyageze yibereye muri ghetto tekereza ukije batanga Bruce ya 25 singungu batanga 35 ubwo ndabwa kiri make asha ubwo yagira akomeye cyane se cyagiye ku iskwari kero cyari 800 sha uzinza ari mu makaminuza bro ago umuntu bari ku ishuri ngomba gukamuga ukora biri ukoma kuva na mama ari kuvama umva eh wo irene igari ya 25 yagiye kuba muri ghetto ni bisanzwe kuri tubi yarabivuze abantu barabizi yitwaza ikijumba n'amata ku ishuri ibyo bigutunze ajya kuri Magic FM muri RBA akoreyo stage stage wese barazi n'ubuntu ikikora nuko bagwa kwita nka bibiri by'itike cyangwa sukari ryo kugera amahirwe ukabona abakiri ba muri ngo Augustin akubwira ati mwana wanjye kugira uburara cyangwa weza gahumbi yego karya ajya kwisanga nabwo akorera ubuntu arakomeza isango ahembwa isango isibo Choice Live ajya kwicanoya ubwo ndabakubita ka presentation ka kabutindi yego Emirene namuteguje ko mfite ibintu byinshi ngomba kuzavuga ariko igihe cyabyo ntikiragera kuko yakomeje guceceka ngiye kubabwira uburyarya ubugome n'ubwiza bwa Emirene kamere kubwiza yego ndetse n'ibyiza na udashima ko muri ndahabirine yafashije niyo Bosco akamukura muri kagahegeni ndega akamugira uwayi uyu munsi nubwo atameze neza na udashima ko Emirene yafashe Vasandro Lukasi akabakura ku mungu witwa Prince Leia w'imusanze ngubu akabameze neza ndega na udashima Emirene kadufashe kumenya barutambi yego ubwo rutambye kwa kuri Red Blue Jade ako ntago yarazwi cyane kube kuruta uko Emirene ntaje kumukoresha bakaryuri bakaryuri bakuza fit yego aho se twamamenye kubera Emirene ubwo nubwiza bwe yego ni benshi cyane yiye azamura impano nyinshi cyane benshi cyane kuzamura impano cyane cyane z'abana afite mu mugisha mu kaboko ke cyane cyane reba gasoji ni benshi yego afite umugisha mu kuboko yakoze ku mpano yego impano yazamukoretse mwe yamunaniye rubangura se cyane ye rubangura nyina
Rubangura David. Ako shaje mushutse akiri kare. Urumva yamufasha ari umuhanzi witwa Rubangura David. Sana Rubangura koko. Rubangura araza akicira kuri The Choice akicara akabara nk'amasanka atanu. Rubangura koko. Umunyamuzi yitwa Rubangura koko. Bana gisa. Aho karoskanani sawo? Eroskanani sawo. Fazari muzarose. Rose. Ndi yararuzi. Ako ari kuba kwita izina rika gukwita. So nakunga kwita. Rose kana ugahura ibwana nyine. Yego na. Kandi Rose bihombo kana ugahura ibwana. Akana karuzinze. Ibyo ni byiza buke. Ubu tujye kwinjira no mu bubi bwe. Irene ni umuntu uri très chiche. Very selfish. Yego. Wikunda. Ndaza kubabwira ukuntu Philippe ari mu gatebo kukazi kakora na Irene ariko mu by'ukuri amwanga. Iki? Wobwo Philippe turabizi neza. Kirene yoshaga uri dado ngari bajya gukorana kuri MI Empire kiranye uri dado amuhakanije ibyo urabizi neza iyo ni recruit imisanzwe ariko ntago ari ukoshanya uretse koshanya uretse gato kozi mwiza uba wumva yabo wabo uzi ko Philippe na Emirene uri dado yabatwara yigeze kubagaburira kubatungaho hako imbizi mani muho umugisha ni ukuvuga ngo urugero njye kugwa rworoshye mfashe amafaranga urugero njye kugwa nyuma bose bawe ni umwana mubi umuvuye ni mbona nta terambere agufitiye like Emirene yangishaga kamera abantu ba Philippe urikumva cyane icyambere ubwo twari kuri Peter yego kabiri Peter bizi neza ko Emirene amufera ukwe nayo mpamvu Irene akunda amafaranga kurusha Philippe n'ababesha ngo my brother kurenza kuri ibintu babona kuri za Instagram birabashuka shaho ngo my brother my mwanzi Peter bizi neza ko Irene amwanga ubwo akunda amafaranga kuko Irene asezera avuga ngo muhe miliyoni n'igice atangiye kubona The Choice yagarutse Peter akamureka Peter akabona byanze gira kayimo akagaruka imamezi nk'atatu nchake ebyiri bitakazimo kagaruka bikanga depression ikomeye cyane iteye ubwoba depression afite imeze gute nuko abo yafashije bose nta numwe umwituri neza nta numwe umvuga neza ibyo birashoboka cyane rene wowe urabizijya muri chat z'abantu mu kumuvugana uvuga Philippe nayo buri gihe uvuga ko ari wo muntu wazamuye channel ya The Choice Irene ko Philippe ntacyo yarashobye ngo yari umuswa nako yari umunebwe ubuswa ndabyangije ari umunebwe waraje ngo nibyo kuyizamura nibyo ariko yarahemba inavuga ko yeye iyo atabaho Philippe ataba uyu nguyu oya kuko na mbere Philippe 150 itangira ikora yakoraga ku Philippe wenyine mu kiganiro cyo ku isango isango na muzika noneho bavuye batangiye kwa upgrading ibikorwa byabo 2019 nibwo Philippe yahaye akazi Irene Irene yirukanwe so uwo Irene rero mu isoko rya Nyarugenge yego ahita azi imihanda ari gukora The Choice la Philippe 150 full time yego yigamba ko ngo ari we muntu watumye Philippe agera ku amera ku kameze ngenda cyangwa se canoze n'ibitangazwa makuru yego niba azamye platform byenge ndabyemera ariko yizamuye ahema ko nange ntago nakwi ntago nakwi rata ibyo nagiye nzamura kandi baramaga amafaranga nkaryo azamura bose ngo baba amafaranga kandi iyo ugenda araza nunda akabikora kukurusha buryo wicaye buri hari umuntu waza akayega kuri kukurusha turi hahoza abandi kumva aha turi hazajya abandi yego cyo si cyambere kabiri uyu Emirene nako Philippe ubwo nari mvize kuri depression ya Philippe Moses aradukunda arumva avuga ko Philippe yamufashije ntaje avuga ariko Moses urako byarangiye nabi ntabwo ashobora kuba yamufashije nange kubikomaza no bundi byarangiye nabi kandi birumvikana na Claude cameraman kigira byibuka nawe ntavuga ko byarangiye neza urumva ridado uziko bavuga ngo akenshi ngo niwe gucya system urabyibuka ariko ngo byagenze ari wazimije bira bintu urumva eh oya so bigenda bivuga eh ntago mbihagazeho ntabwo ngo mbifite gihamye urumva ni benshi
baciye hariya batavuga Filipita neza isi krema wahoraga wica amasaha atandatu byibuka wamfurawo bisikira dai kura kwezi namaze bisikira maze gakica amasaha atandatu ategereje kuba mu kiganiro yakivuze yo mukigana gute eba mu hosting hosting ngo we diskrema kane baramugigiraga yaragiye ngo harimo arekora mu operation pita yandika pita ya kwa gasaro pita diskrema n'icuti cyane na sandiri no ku gasaro pita na diskrema ntago bavuganaga yandikira gore data kamubwira ngo wabwiye diskrema akabari uza gukora ah akaza yenda tugakora ngo ngo pita ntago yavuganaga na diskrema pita yavuganaga na oridado odata kavugisha diskrema kaza mbere yaho disikere mayaraza gakicira hariya bro wewe witwa tonalite bicega amasari yangana 5 bategereje ugabwe ikiganiro hariye nyuma mu gikari ariko kubera umukobwa ntagashobora kuza gashimwe indepression Filipita afite abakozi yakoresheje bakaba batamuvuga neza ni ikigero kiza cy'umuntu wateye imbuto ariko ntarye ku musaruro w'ibyo yateye yego zikaribwa n'ama ya tukadusimba twinyagatare ngo turye ibigori twita gukiki ibitera yateye ibigori n'ibitera ngo kiba kirenze gitera ngo n'icyo kintu cy'amere kigira ubwenge bwinshi kandi bukeye aho gikunda abagoresha aho nubwo ngo ukuntu ikuntu ngo kirye kigori asenze ariko niba arambiye ibijyanye cyangwa barambeshye ibijyanye kigace kigori bwo ngo cyari kigori kitokeje ekageye noneho cyamara guca kigori kikabona harakurya harimo harava umwotsi kigada cyumva ko nyine hari bacanye umururi muraka kigafata cyacu kigori gutya kigatunga yo kihagaraga kigakina hindura kigahindura cyakumva ko kimaze gushanyiga tacirira igikori cyaka niko hangi cyashize ko cyoce ukipfa ko ngucabonye umwotsi arahirira gita ngayo gutya kigoje kigori ngakiri kuzi gihindura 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 igitara ko cyabari ikibwa uyu ni igihanga cyane ibitubwenge kandi ubuke yego aho na ka depression de Filipita fite kuri Emirene uko yaje mu kifu bitarabizi byinshi cyane kandi ni rwo rugero rwiza rw'abantu babana baferana cyakaza yaramuteranye igihe kinini kabisa ni rwo rugero rwiza rw'abantu babana bazi ko badakundana kandi bakabana reka tujye ku butindi bwa Emirene mbere uko tugira ku butindi ni butindi yakoreye The Ben na Bruce Melody Bruce Melody uzi ko Emirene ari inshutiye katujye ku bakozi bamaze gusezera witwa Daniel Rurema yego nuwitwa Freddy Musoni rurema iminota 8 yari hagije kugira ngo afe kuri imayi inde none umuntu waciye agahigo ho gukora kugitangaza makuru igihe gito ya Daniel Rurema ndakubwira impamvu rero kuva umugabo itangaza makuru ngo wabaho eh General Ngusi eh kuri Detroit nari umuntu amenye ko yagiye yo agakora kuzi nk'itandatu yarango harya ngo ngo kuzera ko nyine baranyirukanye naragiye barakwirukanye danje eh ntago banyirukanye pe niza ry'Imana nge Peter arambiye ngo kamvuge mvuka kuri niba nacyo kwangiza afite agumi 200 cyo gishye tuvuga nakaza 300 nyuma y'ukwezi yitwa Ridada mujya mu matwi navuga ngo wapi Peter arambira ngo ndagumisha kuri 200 uzansubize ejo niba twakomeza cyangwa tutakomezana mvuka kwa Peter amaye amafaranga mpembye nkwayo na za energy amazagura zibuka yego ata nkiri kuvara kwa rujugiro bakoreraga bakita baramamagaye ayengereyeho 150 yego mba 35 eh se gishye bitavuga nti eza de sazanyo shaze zumane cyangwa ngeza nyirukana Peter yabyemeze skwarurenze njye kiragiye kuyacakira twagiye uwitwa Daniel Rurema n'uwitwa Freddy bakoraga ku Nyarwanda bavaje kuri The Choice bajya ku Nyarwanda bakora duo nziza nakunzwe Fred akora inkuru nziza Daniel Rurema ku social media ari mubi ariyo mubi kabisa ajya ku matere kubona Fred ameze neza rwose tereze ziryoshye Daniel Rurema social media zimeze neza Daniel Rurema yakora usesenguzi ndabwo ko usesenguzi buzima bw'umuntu uri seriye kabakena n'ibigadoro by'umuntu uri seriye n'abantu bari class Daniel Rurema akabikora ukabona ameze neza kugira ngo menshi bakunda kuvuga bati ibi ni sabe mutoya yego wazaza ko ni gikaruro kireba ukabona ati ni sabe ubona kirakaraze koko cyaje cya Fred nawe bamunagamo Emirene wahazaza
kuri tere nyine kugenda kuri tere gushogoranya abantu babonaga kare y'imirenge yo hazaza umeze neza cyane bakora diwo yabo nziza kuri Flash FM nanuza bakoze diwo kuri nuza kuri Flash FM y'ubusesenguzi simbahe urumva emirenge arabarokirita abarokirita bo bari bazi ko azukuntu bakora nyine babonye diwa y'abakuri Flash no kunyarwanda bakabazi ngo asaje bajya baje kuri Emma Empire ndanaza gukoresha abantu bari seri abantu bari class Fred ajya kuri tele bisanzwe ariko gibuze rimwe mu cyumweru no kuwa mbere bakora usesenguzi bw'imyidagaduro byaranze cyumweru cyose irana zicira birarura iyi cyane ntabwo yajya y'imisesenguzi ikoze usesenguzi barakwanga abantu Jisabi koze. Shuba wana uwit kwa uwimunya wakuro kushishwa wafuye kuri TV10 nituko ngichi. Umunya rugo enyi. Taikuna. Taikuna je kusese yunguru. Kwa wana taikuna je tugamba kuseserezi. Hungu bati kwa setu wana tuwe je kusese yunguru nga wana warabanga. Tuka tuwana wali kubikura. Mchevira nanja wala bireka. Danilo Rema. Hari mu gihe cyo kwibuka abacu baje jenoside yakorewe abatutsi 94 akubita inkuru ku 1000 ziri serie abona ni sawa umuhungu witwa Fred makuru abantu bari impande ze bampaye ngabatumiye umwe mu bantu hemere nakoresha nka ba Rufonsine na ba Kiraman ati oya abantu abatumirwa banje usanzwe baza hano Shaka wao. Mwiga tumira kwa Derek. Vilarija. Rukumva. Danilo Rema. Emirene amwohereza gushaka inkuru. Kuko wabonye Danilo Rema bakoze inama. Ari deklara avuga ati rero niba ari gushaka abatumirwa bashya n'ibyo bya showbiz nge ntago mbizi cyane. Yonda gukora inkuru ziri serie. Mureka inkuru inkuru z'abaturage kaza ndirene yakoraga kera. Ndaravuga ati okay. Mbonye umukozi nakeneraga. Nada kukiri mpamvu yabazanye nyine baro Chris. Ndangira majinya magabe we na Hussein. Akora umwe shan. Kuzina ba prodinze nkuri imwe. Ubonera hiye. Ya biranga. Izindi zose barazi. Ndangira bazishyiraho. Kandi mu byukuri Emirene yirengagije ko ari muri essayage. Ari kwesha kuko nari show busy ukashira inkuru imwe abaturage umva ntago yarebwe yego ni ikintu gishya nyine kiba kiyego yuze ngo bakwa producing eshanu zose kugira gire gute arebe nyuma bashoboye ngo babicaye emene kumvura vuze ngaha sadagwa 1000 na sengo mukanza inkuru 3000 inkuru 3000 ile bya madora 3 kane barabaye 1000 voilà mwa muri gupa kaza kontorora Wani wana Fred ya kozi ngurungi vijiri vumbi chumi. Aliko rurema. Wano kurenzi vumbi tatu vijara anzi. Ya la. Tandile mbunabuzi afando kuji kuni atuka nina meyeri. Oh yeze. Eh, tatu rurema. Meyeri nguyambuza yonu mjitaro gati. Guma na kazi kawo. Ah. Ita hijendira. Arindi spleni reo. Ya mashoba ya dashu. Mwagina wajin mutima oroshi. Kaya tasubi za direct. Haka suje mreka kususu guruku. Ita mgeri renati. Marujone mende. Ijona rija horu njuri lari guma indajiji. Arekere nera muhembye ntabwo yamwambuye byakomeye gutere rero haje ubutindi nababwiye bwa imirenge gute uri ukabyeneme wari muri South Sora za mu Rwanda ejo bundi yego kaje ku mushinga ya Bruce Melody yego na uri mu bantu baserereje Fred dusereza Fred ngo kwezi gushiza ukoze ibiganiro bibiri eh oya na usikomba ndi kubireba ibyo byageze amasaha kubirera ngo yakoreshaga abantu Inagetabwira taro ati siba. Yala. Nkibyambayeho nkora hirya hirya. Ku kintu kinini. Ku mujyi munini. Aya kuri egisi nini. Eh. Eh. Nakoresha janka yakaba ati yakano wanje. Nakoresha akanyabunya bati gade cyo kiganiro gisibe kanyabunya nuwange ndigomba kumwibariza. Kandi contenti bubatse ari mari yo ngiye yabo bantu. Sigano nakoresheje aka namuhaye amafaranga yanjye bagahita bagisiba tuwo nuwanjye. Tukubyagendaga kuwitwa Fred. Okay.
byarabuye ryari gutinda no ubutindi bwagabye gute ari na Bruce Melody akwiye kumvira ubugome bwa Emirende tukoshonje jambo ubugome kunatari umwana mwiza katukagire tugataka tukagire ngo iki tagatifuze tukagire ngo iki kunatari umwana ubwana bwiza buki eh bwana bwiza buki kuri kabutindi kabutindi rero yakiriye amakuru uyitwa Jobi Joshua yaramamagaye ko nabikubwiye Jobi Joshua yaramagaye iyita New Generation yose abanyamakuru yego babwira ati muze tujye kwakira Geneme umusatu soro kuri uwo munsi Fredy yafite uyitwa buri nguni na buri kantu ari bubakoreshe avuye gufata Sauti Sol Geneme umusatu soro kakije Geneme yari byakirwe na Bruce Melody ka Bruce Melody tuzi kantu hambere arebwe ari kwande mayi e urikumva Melody ngo Fredy yaramubwiye mbikesha inkuru inshuti zabo baza hafi rega nayo irinda abantu bagenda bambwira amakuru menshi bamubwira ko muba mufite ibintu byinshi cyane nabo ba Fredy yarabagenda nabo benshi bambwira ibintu byabo urumva kanjye mba mvuga ukuri kuzuye abwira nuza irinda ati rwanda Melody ararenze no kwakira umuntu nka Geneme biraba birenze kandi Melody yatwemereye interview ku ruhande yego Bruce Melody arabireba tekano kana se gashobora kwita Melody interview yarangiritse gasanga urakunzwe kandi Melody urabizi ajya ahantu Melody umuntu ukunda amafaranga Melody umuntu umukoresha neza niwe afata niba mbona afata Prince Kiza akamujyana ahera muri kinyaga asiga element ni ukuba asiga abona ko ariwe umukoresha neza navuga ati cya Fredy kizi stand up muri iminsi kundusha uko rene stand up uze ameze nka tunarite n'abantu base ko gashaka kintu basetse ukakibura base ku busa muri make uko umuntu araseka akavuga ukashaka ikintu asetse ukakibura pe avuga cyo cyane ishaka kumukuta interview ya danje nkayibura abwira Fredy yego ngura jyayo erena cyo yavuga na Hussein ati Fredy avuze ko akoresha abandi Hussein amenya abantu abwira ba irende ko akoresha buri kanande na buri ngundi irende avugisha buri kanande buri ngundi ngo muze kuri uno mundi ngira bakoresha ubwo Fredy azi ko akoresha Bruce Melody na buri ngundi kandi akoresha na buri ngundi nawe kandi sazo kugira Fredy abamagaye Hussein byahindutse ntabwo byo kibwa kindege aho byo kibwa kindege abagaye buri kanande buri ngundi ntabwo turakubana turakorana na irende Ole subgo uwo Emile nduvuga ko nda Bruce Melody aramukunda mu gihe yanga kumukozi wakoresha Bruce Melody ngatari wa mukoresheje ko yabwiye ngo Fredy ngaje ashaka abatumirwa batari bakoresha ubu rikano mu ngondo bari kuri revo gukoreshwa na Emile ne kana itwa kafite abantu barenze bakarutse kibogo na Kiraman aba buri kano bakizamuka sanzwe bari kabakoresha byubizera kubarekera Fredy yarasanzwe bari kabakoresha cyo akabiri bakoze cyo Vya bafashe kubera ko Fredy yarajya kwa Melody. Ibyo si byanze? Ibyo biranze. Dore kuregera Fredy asezerere rero sasa. Breaking news mutari muzi mwese. Ni munanu kanzazana chat za The Ben. Mwari muzi kishanga ari Franka. Ngweki. Ma The Ben ni kirarwa The Ben uzi show busy. Ma rwa The Ben rurarenze we. Mugisha Benjamin ni igitangaza kitabaho ari fugishijwe ngo Pamela ngo yababaye The Ben yafite pressure kandi ngo yaratanze n'amafaranga ngo bazisiba akabyanga kuzisiba arewe none prank ese uyu nzi icyo bita showbiz bigira nta ari ibyanyabyo ngo babaro mu wansi iyo video koko kanje ku mutima nzi ibyo nzi byagenze gute rero uwitwa The Ben amakuru Yesha umugabo umwe utari Fredy ugendana mu nshuti za ugendana na Fredy ariko utari Danny ngo Fredy aratekereza mu zindi nshuti za hafi The Ben yandikiye Fredy ambwira ngo uze kuza Musanze ndakumenyera hoteli uko vura Fredy na The Ben nshuti magara cyane nshuti cyane afite agapeti Fredy we
ndakumenyera hoteli ndakumenyera icyo kurya icyo kunywa tikenda yishyura rena retour uko imusanze ndakora gatendo Fred ngaramaza gakai gatendo ko te bendera kamubwira ko karatwabonye kishanga yego kumva ngatekereza the ben tuzikangana na Emilin afashe karakaboro kishanga hanyuma akanamana exclusive interview dari panze gute rero ku bantu bese mubizi nkaba Albert bakunda gukurikirana TikTok n'ubwo n'abagabo barabizi ira video ya postinze bwa mbere n'uwitwa aga promoter uyeze kandi aga promoter ndo mukurikirana imbuga n'abagabo zande za The Ben no posting you just kuri The Ben niyo muntu wa mbere kuri TikTok aga promoter wa postinze video ya The Ben kuri ishanga video bayikuraho ukabona abantu batari kwirerekana bonaga kicyo bifuzaga cyakozwe yego ibaze Freddy warovuye na The Ben byose yafatira video y'ishanga muri exclusive interview The Ben akabisobanura ikigendo kikajyaho mu gitondo wari umuriro kigiye ufite 500,400 yaragikoze se ntagera nyine ndacyari gusasira abikoza Bruce Melody wanga mu buryo buri personal sinkubeshyara nawe urabizi abikoza nako Emirene amusore kubeshyara Bruce Melody abikoza Emirene wanga The Ben mu buryo buri personnel mu biganiro byose Emirene yakora biba biri andihor ya The Ben muzabaza abo bakorana bose n'abakorana bagendana yanga The Ben mu buryo bw'umwihariko buri personnel bapfikize cyo fasinyize urumva hena abwira abwira Frati urajya rwose nta kibazo geze saa kumwe umuhungu ati ngahohereza usenye tugende byapfuye hari aho tugiye ntabwo uri bugeye nta mukire nta mubosi even na RBA ntabwo kuri first barashaka kwanga interview ya The Ben none arimo akantu nkako ngako mwateguranye kuri first barere yabyanga Kenny yakonga interview ya The Ben samura brand ye Emirene ninde wanga interview ya The Ben noneho irimo nura mukubwa kuri gishanga byose barabivugira none barabivuga vuze ngo Emirene yanga The Ben ahubwo sindi kintu bapfa Emirene aho yangira Freddy nibwo Freddy yabonye kamaza atakiri iki atari yayandi byagenze gute rero kugira ngo Emirene bazane Emirene arya sabe ko ari inshuti bakundana Emirene yumvaga ko azazana Daniel Rema akajya mukoresha ibiganiro by'ubuhamya by'aba bantu saba kurisha abantu bari serie uko Emirene yumvaga atabishoboye ahubwo byakorwa nande na Daniel Rema asanga Daniel Rema like Emirene kuko ba Daniel Rema bavuga cyane muri ya minsi yumvaga ko yinda ari Christmas time rate boostinga cyane asanga ibyo expectinga muri we muri bose byo ababonye sibyo ababonye muri Daniel Rema yego niko gutangira kumukinagaza birenge Daniel Rema nabo bonye kadasho atagishoboye hariya yiyirukanye kuri Freddy yabonye ko Freddy n'umwana ufite connection nyinshi ko Freddy afite connection cyane undi babantu yemeye nakoresha muri Freddy nawe afite ushozo ko yabakoresha yego abona ko ibyo yakoreye Philipita ashimuta Philipita 250 ajya ashobora gukorerwa uko Emirene bari muri rwinshi no business n'iki n'iki mu gihe Fred nta kintu afite cyo gukora ashaka kugendana n'abantu ugasanga mu cyumweru tukumva Fred kurusha Emirene ndiko kumukinagaza ndaguhemba ariko ntukora urakora ibiganiro bitatu nta kibazo ariko nawe nguhembe ariko n'abantu ntibakubone ninde utemeranya ko Fred yasubiye inyuma kurutuka yameze neza mu Nyarwanda nawe arabizi byose byakozwe nande na Emirene ninde utemera ko Daniel Rema yasubiye inyuma kurutaho yakoraga mbere nawe arabizi byose byakozwe nande na Emirene naketse ko bageze ahantu nkari abajya muri comfort ahubwo ntago bihanganiwe uteranganye Daniel Rema ariko Fred yarafite ubushobozi bwose kuba yatumira Rufonsi nakamubaza uko Emirene namubaza uko se guseka se n'umwihariko
uzugaseka ugaseka ubusa nta mwihari kurimo uzakoresha ikiganiro tunate cyangwa imirongo niwe uzaseka wowe abo nawe guseka nanjye ngaseka wowe ushaka amaseka ukayabura kuko baseka ubusa urumva niyo mpamvu arusha umwihari kinini yagaraseka n'umuntu agaseka kuko avuze akantu gasekeje ariko iyo naraseka ugashaka icyasetse ukakibura keretse ari impaka asize kubitanya ubwo wumvise impamvu barokirise impamvu bagiye hari undi mwana umeze nk'aho ari umuhakwa umeze nk'aho ari ndaguha urugero ushobora kubona umwana ushaka kwiga itangazamakuru ukamufatirana ukajya umuhita icyo gusa amezi atanu reka kamera nk'aho ari igikoresho cyawe umuhaka wawe hari umwana witwa Eric Boy Kinege ushakira abatumirwa Emirene ahora yambaye n'ijire yakoraga mbere na mbere yakoraga muri Afrimax avaza kwa Emirene mpande uriya mupeti iyo yibeshye Irene akabura umutumirwa n'icyo ashobora kuzirya abatumirwa benshi Irene atageraho niwe uhamagaza nk'ubu Irene kuruta Irene se agafite konegisiyo nyinshi ubwo Irene abatumvikana bo nyine nk'abajya tuvuga urugero muri ya Ezra wo kwa Sabe uramubona urufite utwanga tumeze ukuntu tw'agasuzuguro ntabwo uriya Irene yamwandikira aho akabwira Eric ngo nyandikira uriya Eric akaba ari umutereta nyine ntabwo Emirene ya kwandikira Jack akazi kajya kwayago cyane uwitwa Eric niwe umwandikira ubu Eric niwe ushaka abatumirwa Emirene atageraho cyangwa se afitanye bifu nawe ahembwa ngahesha iyi Kigali do ariko n'ubwumvikane bw'abantu ni 10 nari guhemba uryemeye nge nuko yabuze ukagira cyo nta kibazo kihego nyine niho urwego rwe mujye muri kumuntu ahemberwa urwego rwa Eric ko ari abantu bahembwaga neza biravuga ko uri umuhanzi ntago yahembwaga neza biravuga birakekwa wapi na araho ngaho niwo rwego mwumvise rero trike zose za Irene kuri The Ben ndetse no kuri Melody wibwira ko Irene amukunda icyo amukunda ni views urikumva reka Emirene tumuveho urumva akomeza yimerere neza atengamare nyine atengamare tu atengamare kabisa oni kabutindi reka tujye kuri Rick Rick yago yashinja amarozi nde mbere na mbere Bless Melody bwa kabiri yashinja nde Other Pass inyiturufu ya yago ushinja abantu ubutinganyi uko yagamye akarara bameze nk'abakorana ubashinja ubutinganyi inyiturufu yawe ubutinganyi ese n'amarozi iyo ntibakoresha urukumva kandi muri iyi minsi rikiri kameze nk'aho ari muri management yago sinzi utabibona yego niko biri ameze nk'aho ari muri management yago bivuze ngo yaga kenshi avuga ibyo rikiri yamubwiye uri kubashinja Irene kuvugira skate ibyo agomba kuvuga nero ne yagameze nk'aho avuga ibyo rikiri yamubwiye ku bantu bamwe na bamwe kuko ari muri management ye kandi rikiri avangaza YouTube uzanambwira avuga nta kibazo ntawe uzagwa strike nzabamucunga uzayiguha azavuge kuri ba Orinda dore ko batayimuha cyangwa kuri ba Faji hari abatavugaho ndawazi eshatu zihuza ziguruka bakubita miliyoni enye kugira ngo bazikureho cyangwa Romeo njye ntago nafunga ahantu umuntu arira ahantu ari umugati w'umuntu ariko umuntu agufungiye nawe wamufungira Eric Rick yigeze kundipotinga nizere ko wamusubije yari yabikoreshejwe ni Sabe yari yamusabye ngo abinkwa ngo abikore none njye mitano za strike esheshatu icyo gihe njyewe zimukubita nk'imvura mu zinkubita nkwereke ndagukubita nye zizere mwe ziguruka imwe nayo ripotinga aho nabaga indi nyi ripotingira kuri inyubako yano hirya ingiyi niho twakoreraga indi nyi kubitira mu kintu za hirya hejuru kuri Galaxy ahakorera indi njya kuyikubitira Kicukiro kwa ba Big Man namukubise esheshatu ngo yago yahaye umuntu strike esheshatu ngo yago ngo ajye kubona cyane izi vuba cyagiye bibaho bwa mbere
kabaye ngora mama bamamagaye ngo banje ko katari bazi gutanga strike we yenyine se nuko none ubuswa akoresheje yari potingisha ifoto iri muri video we nakoresheje niko bazi kuri potinga ntago bazi ko ari potinga umuntu amubeshyira kuri video ye cyane ngahita nkuri potinga navuga ko video ari yanjye ushizeho cyangwa avuga ibintu bitari sawa cyane twagiye rero ko sinabikora yego rikiriki urabizi ko hari abantu batanu utarakizwa bazi ko wajyaga mu bapfumu abantu barangajwe imbere na Uncle Austin ibaza umunsi Uncle Austin yarakaye cyangwa se wamuhemukiye kigaga mu bapfumu se n'umuhanzi produce Fazali komo mushyira kuri Bruce Melody producer Marazali Pastor P Niho ndabwiye sabe ngo wirinde buraya kandi aho murushe no ngo ntuje mu bapfumu kandi aho murushe kujya mu bapfumu kuvuga ngo amakuru mfite ntizeye nuko kujya mu bapfumu ngo kwa rikiriki byigeze kumukoronga karwara arembye bya hatari bizwi n'abantu batanu ngo hari umuntu umwe bazakorwa mu gutwi bakaza nabyo bakabikubita hanze gusa umuntu nakibijyamo kuko rikiriki yagiye mu mana cyane muri iyi minsi amen asigaye umugabo wakijijwe cyane ariko tatuwaje arazi twitsera Aya zara hi izimeze nk'iza bakene. Eh. Uko twaburiye ku rukiko ati eh nabwiye se baba muri America. Eh nabwiye nabwiye si cyo bikubwiye. Eh yarabimbwiye mu kiganiro. Dore tatuwaje we. Ngo yarazitwitse ariko. Zase kuvaho. Zimeze nka tatuwaje z'umuniga hari umuniga emere n'iyezo kuri kiganiro tw'amashumampa. Zahiye. Tatuwaje tatuwaje ni zandera. Eba ba madiba baba pound sa tatuwaje bafite. Ni nka ziriye. Bivuze ngo rikiriki yarakijijwe cyane ariko bivuga ko mbere nawe yajyaga mu bapfumu ariko ngo ubwo yakijijwe rero biranga babwe yagonga ariko bivuga kugenda yagisha abantu kujya mu bapfumu nkibaza udapasitiwe yaragiye mu bapfumu cyangwa mu bapfumu Lady Zimpaye ibitaragiye ko numva ngo abapfumu batanga imbaraga batanga n'iki n'imikundo n'iki reka niba yararaguje nabi wenda kiba yararaguje nabi cyangwa asagaje kumutubuzi Lady Zimpaye ntiba yaragiye cya kabiri abameze nka bwiza cyangwa bariyeri wezi kuba baryoshye muri iminsi cyangwa se akaba aryoshye nk'uko no wese aryoshye mu muziki ari umu legend wubashywe yego asora akaririmbo kakari bakaza kunga niko pasa ameze umunsi bivuze ngo yagora mu beshyiye ntago Bruce Melody kujya mu bapfumu ngo bameze uko ameze ubu ngubu si umuhanzi mwiza muri East Africa kandi ni umuhanzi zaragera muri East Africa umunsi bagera bapfuye kabimariye iki wende bavuze ngo Diamond ni umweriminati urabyumva rwose urabyumva ko uti umuntu arakazi bivuze ngo bajeze bajye urabyumva kabibona ko se yego uvuze na edikenzo twabyumva huko yagiye muri Grammy Award aso bavuga Bruce Melody ko turukije vize ngo bira byose ni inkuru mpapirano ni inkuru zipangwa no twari click akazehereza yago mujye kwereka ikiganiro cya Magic kiravuga kuri click neza ibyo mu bapfumu muno kura mukuri reka nsoreze kuri isije yibihembo nzababazwa nuko Rwanda Movie Award zahigembo bamenya Papa Sava karabuto ni kibonke ntigihabwe kiramana kiramana nange pe nzababazwa yagarutse ya ejo ugaruka alright nzababazwa numwisango sisi babitanga nuko umukenye mwiza ashobora kuzagirwa digi ndimbati bakiwagirwa nsabi nzababazwa nuko filime yatanze impindura amatwara yazamu umuntu mu buryo bwihuse muri filime eshatu zizaza hatazajyamo My Heart ntajyamo The Forest nubwo ngo nava ko yasubiye inyuma ntihajyamo filime yitwa icyaremwe gishya ikibonke yego iri muri filime zikurikirwa cyane n'abantu bazikunze okay. Nukuvuga ngo turacyafite ikibazo mu bihembo aho twumva ko abantu bakora ari bo bagomba guhabwa ibihembo. For example muri mwaka Bruce Melody yarakoze ntiyakoze. Yagiye aho bakoreye. Nzabazwa nuko umuhanzi wa mbere mu Rwanda zahirwa Bruce Melody witwa Kevin Kade na Chris Zibahari. Yagiye aho bakoreye pe. Aho bakoreye yarahageze.
yarahageze ahantu bakoze muri studio akasumanze mwiza nzabazwa nuko best female azagerwa butera Knowless aya ni bwiza bwiza arakoze aya shane bwiza pe aya ni bwiza nzababazwa mu upcoming dufite nini nuko watumye hip hop ni cyumba cy'amategeko kigaruka Redman na Bulldog bagaruka atazagirwa zo trap akagirwa Redman cyangwa Bulldog abantu mwese muzi hip hop upcoming zo trap ni kwa itabigenza undi bakamugira Bulldog kuko Bulldog new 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 artist then undi bakamugira Bulldog kuko Bulldog yungukiye mu cyumba cy'amategeko kurusha Redman abona nkanje barabizi mu shuruta cyejo yego nzababazwa nuko muri gospel bazafata ababitwa ngo iki Vincent Lucas bakabagira ba mbere hakwiye kuba ndese wa mbere undi eh hakwiye ninde wakwiye kuba wa mbere iki mu bagore nyine eh ninde wakwiye kuba wa mbere z'ubundi muri umwaka abantu bakoze kurusha bayinjye Jobs na Daniela ariko cyazaje mu mugabo kwa seivanga mu mugabo se ako James ijya ku ruhande Daniela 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 ah nawe ndabanganye bari ikorana niho bari abana James na Daniela mu gihe bihanga eh nibo no mu bagabo bwe ni mbonyi we umugore se muri filime noneho mu Rwanda umushya numu actress wa danje kuri njewe namugira eh nyambo ugiye kuki wakoze cyane cyawakoze neza wakoze neza kandi cyane for example nta muntu numwe mu Rwanda rwagatekereje kuri projet meza nka Ibanga series akinisha umuntu umwe ari impanga kandi bagaragara no mu mpanga series birimo ari kubikoze neza mu Ibanga kurusha hanze Yori Kiraman akina nk'umuturage utazi ubwenge neza kandi Kiraman mu mugi kirara cya danje nyambaga cyadeza nk'umuntu waje mu cyara kandi kumenya cyaro muri mayi hata bikora fresh njewe namugira nyambo cyangwa se bahavu bakitiramo uzamuka bantera mabuye namugira Linda Priya muri bamenya Linda okay igitekerezo cyawe waje kumugira nde wowe mu bagore ibitekerezo byawe uje kumugira Kirene ya dusenge aje muri madederi yarame mukiye na komite zese giteramo yanditse komite warayibonye yandika ibaro bari gushimira abafasaba nibiki nibiki ngira ngo ajye gusezerana muri muvisha ya nyaza sezeje ko bari kwizaza ngo imyaka ine turatwana se tuboke ngo natigeje ngasezeru natigeje ngasezeri Ya na itaze gushimira. Aha. Ni kandi madederi ni mwiza cyane cyane ariko ko yarakoze imyaka ine akajya kuri rwego ni myiza yarakoze cyane kabisa. Arabizi. Aramutuziranyagiza. Yego yego. Babigoranye cyane. Ni mwiza cyane undi nawe ni Alfonsina yasubiye inyuma. Ugomba guhindura character. Bye doko mu Rwanda bakora uvuza kamukeza tugira guharara for example Fontaine yaje nk'umugoyi umugoyi tumukundira akavuga ikigoyi ariko ikigoyi kiza gusimburwa n'igikiga kigezweho ngo ubucyansa binande nabijobije niyo mpamvu Rusine Patrick yasubiye inyuma yarangiye yaje nuko yaje ari umusinzi atangira umunyarwenya mwiza ufite creativity wandika ubona ko yanditse ubu ngubu yariraye nta kintu kisha kizana cyane nta kawa nakamwe kizana inzoga nta kizinwa inzoga nta kizinwa birabora kurana zinzi yabikora umwaka ubaje gusinda ubuhagije ubuhagije udafite creativity mu byo ukora cyane cyane muri creative industry mane nayo mpamvu nsaba barusha kantu kamwe nsaba usiga bona ko igikiga meze nk'umuntu uri kugenda ukivamo kandi kakivamo neza inde sabe yego mane kiramana z'ubwenge bro kandi mane gisimba ziko kiramana guhinduruka ashaka
kiremana guhindura uko ashaka. Sinema mu Rwanda cyafite ibihanga byinshi cyane. Pe byinshi. Byinshi cyane. Nk'igihanga gikomeye cyane batazapfa gukuramo bitewe n'imitekerereze itari myinshi kuri sinema cyane. No kwandikira filimu umuntu reba. Niyo mpamvu bitaryoha. Nkandikira filime, nkandika filimi ikarangira, navuga ngo kuba nabuze uyikina ngenzi yaza gakina. Cyangwa nkandika filime nimo ndategetinga ngenzi ahantu hose. Se kuki tudavumbura impano nshya zitize sinema zidashaka gukina filime kubera ko umukeneye. Kiramana akavuga ngo nkeneye umuntu umeze ukunuku nuku. Yahura na pionika n'ibibinwa n'uruhanga akavuga tumu karakta nari nkeneye n'urutwe. Uyu ni mu karakta nari nkeneye. Abajama bandika filime kamara umwaka arabuze umu karakta umwe. Yagira muze gito n'ikijama kisunika ingorofani tidore wa mujama ashaka n'uyu nguyu. Kandi barahari mani barahari. Akaza akamukura akamugira umukinnyi wa filime. Hano barahari abantu benshi hano barabakira. Bamuri za City Media batari bazi ko bazabakinnyi ba filime ategeza bajya muri zinganda. Papa Savage agira abantu benshi batazi. Akamureba gutyo kwa tuyu mujama yabo umukinnyi. Agahita mutwara gutyo. Nicyo kiri mu bibazo rero byinshi tugira muri zi filime za drama hani wacu. Bizagutungura cyane muri zo awards ubonye bayihaye umuntu utatekereza ko yakina na filime. Ibyo bizagutungura. Umuziki nibyo ngibyo. Kizeza wa Krisimbi event. Ibyo ngibyo si ahubwo nayo nzagura ka wadi shop Karisimbi ngo kuri iyi note yawe ya gutyo Patrick promoter ya promoter mbere mu Rwanda daga oh Patrick promoter amuzi niyo promoter mbere mu Rwanda abaza gutukana wadi so eshat wala makacha wa best male artist of the year iki makacha wa best male artist wa wadi mu rugo Karisimbi eh nduza na kamera bayi ntuza best host influencer ni host yani host ubwo arusho muyango we muyango yari yakaza se burera yari gahostinga cyane inda bitanye bibazo yarata oh ya no isa ya retse gato yarataragira ubisubwa ngo dufitanye bibazo kandi promoter bibazo dufitanye nawe ndi promoter mbere mu Rwanda koko mu bijyanye n'iki se promoter n'abahanzi bakinyi ba filime gute nyine hehe mukakubamenyekanisha mu Rwanda ni YouTube nibyo ndese uzuko na promoter tukigira mu Rwanda Uruga ntawe. Aga promoter usanga babwira ngo sub for sub nyabona muri mane. Uziko na promoter tuki. Ndabona nje ubundi twenda ni Marite. Anyoza ngo sub my for sub. Martin promoter. Eh. Martin promoter ngewe sinzi kae numu promoter. Eh cyangwa mane ngo ama sub. My brother, akora mubeshye. Martin ngo yakoze ngo yaho yavafa. Uretse gato. Agaramo. Uziko Martin promoter ari umuntu wa mbere akoresha drone mu Rwanda. Wari ubizi cyane ntabyo ruzi. Drone se none ntago bizi byo ngiryo. Niwe wa mbere wakoresha sub for sub kambi kwerekana muri chat kambi kwerekana nziko hari umuntu witwa Marite kabisa ya naga promoter Martin promoter we bari hejuru cyane uretse promoter niwe umuntu wa mbere wakoresha drone hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse mbakwereke dore singaba kamaje mbakubwira bose batsoje sub hari witwa Xavier promoter simuzi witwa ngo Kim promoter narahise nejo witwa Bitkira promoter bitgeras ngasumba tabata uwitwa bama promoter nahise nejo uwitwa fizo promoter abo bose maritide nuko nawe urimo uramubeshye maritide arihera maritide ugonda mubeshye eh aramubeshye ahubwo amenya ari ntuza niza viye nyine nange kera eh dore ngo uyo do barandebe niba ari we ntagari ngo yitwa Xavier na rimwe bitirage eh ntagari mate yereje rutonde ah voilà goma cyane ubu subscribing voilà kandi uno mu promoter abanze mu cyaro baragowe Janvier Romeo de Promata non ha doti come ni yari promoting indirimbo za banores eh muhire Jason ni promoter yararenze muhire ari wowe cyane yari wowe umva nanjye numuje kare akarunga karyoshye ako muhire nanone hari ndi warurenze nonaha.com eh non ni nonaha nonaha yari renze kobera ko yabikoraga kinyamwuga cyane yabishiraga mi imbaraga inyarwanda na yego bi yego bi yego bi ku muziki Ehe. None aha. Kejo na Patkope, Kejoni. Ako bakore bakore bugomeye gobi. Patkope akore bugomeye gobi. Yegobi. Yayikoragaho. Eh ahita vuga ngarasezeye sha. Eh. Kandi yego biracyari n'ubungu bikorwa bitwa Kireva. Eh. Kireva. Aho ndi? Eh, aho ndi. N'uchi fodi twa yegobi. Utinya imana Kireva. Eh. Eh. Niyo website ifite record yo gukora inkuru irimo amagambo atandatu yonyine hagashyamo ni photo inkuru igatirangira. Ndagaza nkuru idusebanye
ni nkuru z'igitangazamakuru kimwe kanyivuge gato uwitwa muri pro turi operation kawutindirika tuyisoreza nka nkubwira akantu yego umwe mu batangazamakuru ukinyamakuru kimwe kibajya nko muri vet bugatika inkuru 20 kandi vet ari imwe eh ndakize urakize ngari nacyo ntuza yazise ine ugasanga kucya umukuru muri bagenda mu nkuru eh baravuga ati uyu muhanzi ari yambaye inkweto nziza bagatavuga ku nkweto yaje ahita aririmba indirimbo y'incyashya yego akora ku ndirimbo byari bicika kuri red carpet yego bigahita bicika uyu muhanzi yazanye n'umugore we kuri red carpet ubwo tujye kuri red carpet uyu mukinnyi wa filime yaje ari bicika kuri red carpet inkuru 20 mu gitondo ngo wa wundi systeme de l'union baundi wa waje hari yahirya asigo ndi kwemera nkaje mu gitaramo cyacyuse zidika 30 babura barasera barabara n'imwe ashamunambwe cyangwa se n'abagome bamukora ubugome mane urumva ko ibi ngo babigenza umva se arayanika akayishyira dashboard noneho kuba ari ukuntu ngo wabaga ari ubunebwe bwinshi n'umwanyandikire ngo mibi ntabwo nyine nari mbizi nenze kwandika neza ariyo ntabwo akunda ku makosa mu myandikire uko ari umunyamakuru igitekerezo barakireba kamuvuge oya buretse nanakina bosi we sindavuga izina rye urumva rome nandikiye chief editor ndamubwira nti uyu munyamakuru wanyu azi byaje gukora yaranditse ngo abakinnyi b'ikitegererezo basenga bora yavuze abakinnyi batanu avuga abakinnyi ngo watsinda igitego ngo bakareba hejuru bakagera gutya ngo bisane kuba kundi imana ngo abakinnyi batinjira mu kibuga bakagera gutya ngo abakinnyi atangaza abakinnyi avuga abantu imari tekereza umuntu wibagirwa Cristiano Ronaldo wigeze no gufata hotel akagira urusengero umukinnyi wibagirwa Sergio Kun Aguero uwaje ni kibeho binazi kare mu bikiza gatolika naje ujya za Fatima ujya ntuze umukinnyi wibagiwe Roberto Firmino pasiteri ufite n'urusengero agashyiramo abantu binjira mu kibuga ngo ba Vinicius Junior ngo bagira gutya nyine igitekerezo cyari kiza ne kigira amakuru aramuhote ahubwo eh ahubwo ikibazo wenda nuko yatekereje ibintu biruta ubushobozi bw'ubwonko bwe ibitekerereza ye ahubwo yuzuye yatekereje ibintu biruta imitekerereze ye rero ngo boss y'ikinyamakuru ngo yegereye ngo umwe muri barabirukanwe kwa Irene arambwira ati wamfura urabona utarasubiye inyuma uyu mugabo twaraganiriye gahunda no kukurangiza sezer uze ngo usubize akazi ntabwo ashaka kumuha akazi uko ngabantu bagiye nabi ntibagaruka buriya ngo systeme gutya na kazungu ntabwo basubira hari iki kuko basezeye nabi ngo biriye ngo barabongeje ngo nka gutya systeme ngo baravuge bati wakwanga tukakongeza no des aravuga ati reka reka njye ntabwo nagaruka njenge abantu bakomeye gutya yari gutarusha ahandi ku isa yego bivanga ngo gutya yanganaga nayo bamuhaye hari iki ariko agaravuga ati ngo njye ahantu hadanje reka njye ku isaha ntabwo naguma hano ngendane n'ibigezweho agiye ku isaha ahati ngewe rwose nta ndirimbo z'inyarwanda ngewe numva ndirimbo z'inyamahanga ndirimbo z'inya Nigeria ngewe uburyo iyo ndirimbo z'inyarwanda bimusubiza cyane inyarwanda wapi ni inyanigeria n'inyakinya gusa n'uwa piano ubundi ukagendera ku isaha reka ngushimire cyane Dominika Spezi Nexi Hambaga Tero katavuga ari insoro usashinga financial project PZ Sombrero Yo boy, yo dano aka Mr. Samboy, aka Service Gin. Aka Mr. Sana Energy Drink. Aka Nyinyo. No, no, wanyibote Nyinyo. Nyinyo, wifuza kurangwa Sana Energy Drink. Amakwizo yo karindwi umunani, 22/13/44. Harimo na tombora y'igihembo nyamukuru ari moto nshya. Ako buretse gato. Utuvuga ngo bye. Gukamaze. Oya ntago ngiye gusuka. Ewe aya namenye ubwenge sha ewe menye ubwenge eh ubwo ntambara urimo sha boss ko ama ya makarita tari mutombora yari yanda birebye yari yanda birebye amakarita uta uzaba mutombo chaka muto ngiye ngiye na ngiye ndimo ndiyigira moto ni menyiza kuko zigiye mitetsiga umutari hano ahita ajya kumutara
nirirwa amasanga atandatu hanga nisoma yaba yabonetsemo. Urwa ati ngushimire cyane Pionika muri murakoze bari nawe. Ku mafaranga 500 gusa wabona sana energy drink cyangwa se sana jinja, ibi si byo kunywa gusa, ahubwo ni ingabo zidusubiza imbaraga mu buzima. Soma kuri sana jinja ndetse na sana energy drink kuko bigura amafaranga make cyane kandi urabisanga hose mu gihugu. Kriniwele Rwanda kandi irabashishikariza kugura kenshi sana jinja ndetse na sana energy drink kuko kubiguze birakwinjiza muri tombori guha amahirwe yo gutsindira ibihembo byinshi bigiye bitandukanye, aho igihembo nyamukuru ari moto. Wifuza kurangura sana energy drink ndetse na sana jinja, hamagara nimero ubona kuri ekara yawe.